Iyi nkuru tugiye kubagezaho twayikuye ku rubuga rwa Wikipedia. Iradusobanurira neza uko umusemburo wa dopamine uretse kugena urugero rw'akanyamuneza ufasha mu gufata ibyo wiga, guhanga udushya, kunezerwa, kwita ku bintu no kubiha umwanya wawe. Muri make, kongera ubwenge. Igihe urugero rwa dopamine rwagabanutse, bishobora kugaragazwa na bimwe mu bimenyetso bikurikira: kutabasha kwita ku kintu kimwe, gusinzira bya hato na hato, kunanira uhoraho, kumva udatuje, guhindura ibyiyumviro buri kanya no kumva utanezerewe. Hakiyongeraho kurya cyane bya buri kanya. Gufata ibyo kurya byongera dopamine mu mubiri nibwo buryo bwagufasha kuyongera mu gihe gito, ndetse bikagufasha guhita ugira akanyamuneza byihuse. Niba wumva urushye kandi utishimye, umubiri wawe ushobora kuba ukeneye kongerwamo dopamine. Nshuti bakunzi ba P4 TV Official, twongeye kubasuhuza aho muherereye hose ku isi, tubibutsa gukora subscribe ku batarayikora, mukanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro twateguriye bijye bihita bibageraho. Reka turebere hamwe bimwe mu biribwa 6 byongera umusemburo wa dopamine. Kuri buri kiribwa tuzajya tugaragaza muri make n'akandi kamaro icyo kiribwa kigufitiye mu mubiri wawe. Reka dutangirire ku kiribwa cy'umuneke. Umuneke ni isoko ikomeye ya tirozine, iyi ikaba acide amine ifasha mu kugena no gukangura urugero rw'umusemburo wa dopamine. Ibi bikagufasha mu kwishima no kongera ubwenge, kuko bigufasha kwibuka cyane, kwita ku bintu no gukurikira cyane. Imineke ni myiza cyane kuko ikungahaye kuri byinshi bifasha ubwonko. Ugomba kurya umuneke uhiye neza kandi uryohera, niyo ibonekamo tirozine ku rugero ruri hejuru. Muri make, reka turebere hamwe akandi kamaro k'umuneke. Imineke ni kimwe mu biribwa bifasha umubiri w'umuntu kugubwa neza, kuko ifite intungamubiri z'amoko atandukanye ndetse n'imyunyungugu nka potasiyumu n'ibindi. Benshi mu bakunda kugura imbuto bavuga ko imineke iryoha cyane. Tukaba tugiye kureba umumaro wo kurya nibura umuneke umwe ku munsi nk'uko bigaragara ku rubuga rwa www.everydayhealth.com rwandika ku buzima. Imineke ifasha kugabanya agahinda gakabije, depression. Mu mineke habamo tryptophan ifasha kugabanya cyangwa gukuraho ibimenyetso by'agahinda gakabije. Igabanya ibyago byo kurwara asima. Ubushakashatsi bwakorewe mu Bwongereza bwagaragaje ko abana barya nibura umuneke umwe ku munsi bibagabanyiriza 34% byo kuba barwara asima. Imineke ni ingenzi mu buzima bwa buri munsi kuko yiganjemo intungamubiri zifasha umubiri kumererwa neza. Ni byiza gushyira imineke muri buri funguro ryacu kugira ngo turusheho kugira ubuzima buzira umuze. Kurya imineke bituma amagufa amererwa neza. Intungamubiri ziboneka mu mineke zubaka amagufa ndetse zikayakomeza ku buryo atavunagurika uko yiboneye kose. Irinda umubiri kurwaragurika. Mu mineke habamo antioxidant nyinshi, ikarema utunyangingo twinshi turwanya ikintu cyose cyatera indwara mu mubiri, indwara y'umutima, diyabete na kanseri n'ibindi. Ifasha ubwonko gukura neza. Imineke ikungahaye kuri potasiyumu na magnesium. Iyo myunyungugu ifasha ubwonko kugira icyerekezo kizima no gukora neza. Kurya imineke kandi bifasha mu kugabanya ibiro. Ku bantu bashaka kugabanya ibiro, imineke ni amahitamo meza cyane, kwifasha mu gushongesha ibinure, bityo hehe no guhura n'umubyibuho ukabije. Ikindi kiribwa cyongera umusemburo wa dopamine ni beterave. Beterave zibonekamo betaine, ni ubwoko bwa acide amine zifasha mu ikorwa rya dopamine. Zifitemo kandi ubushobozi bwo kurwanya kwiheba cyane, antidepressant. Mu rwego rwo kongera akanyamuneza buri munsi, ni ngombwa kunywa umutobe wa beterave wikoreye buri munsi. Beterave ni igihingwa kiri mu bwoko bw'ibinyabijumba. Habaho amoko 3 ya beterave. Beterave ikoreshwa nk'ubwatsi bw'amatungo, beterave ivamo isukari aricyo bayihingira gusa, hakabaho na beterave ihingirwa kuribwa n'abantu. Beterave irinda kanseri, ifasha amaso kureba neza, ifasha umutima gukora neza ndetse n'imikaya. Beterave igenewe kuribwa n'abantu iba ari umutuku. Beterave iribwa mu buryo butandukanye, uyikozemo umutobe, uyitetse mu biryo, uyikozemo salade, ndetse n'ibibabi byayo biraribwa, babiteka nk'uko bateka imboga za epinari n'ibindi. Kuki ari ngombwa kurya cyangwa kunywa beterave? Beterave ni inkomoko y'intungamubiri zitandukanye, harimo calcium, fer,
magnesium, manganese, phosphore, sodium, zinc, cuivre na selenium. Beterave inoza imikorere y'imikaya. Umutobe wa beterave habamo monoxide d'azote ifasha ibikaya kwinjiza umwuka mwiza mu mubiri, oxygene, mu gihe umuntu akora siporo cyangwa imyitozo. Beterave ifasha amaso kureba neza. Ibibabi bya beterave iyo biteguwe mu buryo bw'imboga ukabiteka nk'uko bateka dodo cyangwa epinari, haba harimo karotenoide z'ingenzi ku maso, kuko mu gihe amaso ahuye n'urumuri rw'ubururu, karotenoide zihita zirinda amaso kwangirika. Beterave ifasha urwungano ngogozi. Kimwe n'izindi mboga zose, beterave nayo yiganjemo fibre zituma imyanda ibasha gusohoka mu mubiri ku buryo bworoshye, hehe n'uburwayi bwa constipation. Beterave ifite umumaro wo gukura uburozi mu mubiri. Muri beterave habamo betaurine ifasha mu ikorwa ryo gukura uburozi nk'ubw'itabi mu mubiri, kuko hamwe na betaurine uburozi cyangwa indi myanda yirunda hamwe igasohoka ku buryo bworoshye. Beterave yongera amaraso mu mubiri. Beterave ifite akamaro kanini kuko ituma hakorwa abasirikare batukura ndetse ikazana umwuka mwiza, oxygene mu mubiri. Beterave irwanya kanseri. Mu bigize beterave dusangamo glycine betane ifite uruhare runini mu kurwanya kanseri ntibashe kwinjira mu mubiri w'umuntu. Beterave yiganjemo potassium. Ni umunyu-ngugu witwa potassium, ni ingenzi mu mubiri w'umuntu kuko utuma habaho imikorere myiza y'imikaya. Si byo gusa, ahubwo n'amarangamutima, emotion, akora neza, bivanaho umunaniro wo mu bwonko. Beterave ikungahaye kuri vitamine C. Beterave ikungahaye kuri vitamine C ifite umumaro wo kubaka ubudahangarwa cyangwa se ubwirinzi bw'umubiri. Muri beterave habamo collagene ifite umumaro wo kurinda uruhu gusaza, bityo uruhu rugahorana itoto. Muri make, beterave ni igihingwa gifite umumaro ntagereranywa biturutse mu ntungamubiri ifite. Beterave ni nziza ku buzima uko wayitegura kose, ikomeza kugira umumaro wuzuye mu mubiri w'umuntu. Ariko kunywa ji yayo nibwo buryo bwiza kuko kuyiteka bigabanya intungamubiri. Reka dukurikizeho ikindi kiribwa cyongera umusemburo wa dopamine utera akanyamuneza mu mubiri. Icyo gihingwa cyitwa watermelon. Watermelon ni isoko nziza ya acide amine yitwa tyrosine. Tyrosine iyo igeze mu mubiri ihindurwamo dopamine, bityo urugero rwayo rukiyongera mu mubiri, maze bikongera ibyishimo n'akanyamuneza mu mubiri. Watermelon ni urubuto rukungahaye ku ntungamubiri nyinshi zitandukanye ndetse rukaba rugirira umubiri akamaro gakomeye cyane. Uru rubuto rero rumaze kwamamara cyane, rukaba rushobora kuribwa mu buryo butandukanye nko kuba warushyira kuri salade ndetse ukaba wanarurya rwonyine. Abantu benshi bakunze kurya uru rubuto, nyamara ntibazi akamaro rugirira umubiri wabo. Tugiye kureba impamvu enye kurya uru rubuto ari byiza ku buzima bwacu. Impamvu ya mbere, watermelon ikungahaye kuri vitamini zitandukanye. Watermelon ikungahaye cyane kuri vitamine A. Iyi vitamine ifasha cyane amaso gukora neza. Watermelon igira vitamine C. Iyi yo izamura ubudahangarwa bw'umubiri, ikarinda uturemangingo kwangirika. Ifasha amenyo kumera neza ndetse igafasha imvune gukira vuba, ndetse na vitamine B6 ifasha cyane ubwonko gukora neza. Indi mpamvu ukwiye kurya watermelon. Watermelon irinda indwara z'umutima ndetse na kanseri ya prostate. Watermelon ikungahaye ku kinyabutabire bita lycopene. Iki kikaba cyifashishwa mu kurinda ndetse no kurwanya indwara zifata umutima, heart disease, ndetse na kanseri ya prostate. Niba ushaka kwirinda izi ndwara, ni byiza kwimenyereza kurya izi mbuto za watermelon. Indi mpamvu ya gatatu ukwiye kurya watermelon. Watermelon irinda indwara y'umuvuduko w'amaraso. Watermelon ikungahaye kuri potassium. Iyi rero ifasha kuringaniza umuvuduko w'amaraso ndetse igafasha imikaya ariyo muscle mu y'umubiri ndetse n'imyakura gukora neza. Watermelon ifasha imitsi y'amaraso gukora neza. Watermelon ikungahaye cyane ku byo bita citrulline na amino acide. Ibi rero bifasha imitsi y'amaraso ndetse bikanatuma amaraso atembera neza mu mubiri. Niba umaze gusoma ukaba utaryaga uru rubuto,
noneho ubonye akamaro ka watermelon, tangira rero ujye urya uru rubuto kuko bizagufasha mu mubiri wawe gukora neza ndetse bikurinde n'indwara zitandukanye. Ikiribwa gikurikiyeho kikaba gikungahaye ku ntungamubiri zongera umusemburo wa dopamine ni pome. Kimwe mu binyabutabire by'ibanze biboneka muri pome bifite akamaro kanini ku bwonko bwacu. Pome ni nziza ku mubiri wacu, usibye kongera imikorere y'umusemburo wa dopamine, yongera n'ubushake bwo kugera ku bintu runaka n'ibyishimo. Inafasha mu mikorere myiza y'ibice by'ubwonko bifasha gutekereza. Muri pome habonekamo ibindi binyabutabire bya polyphenol birinda uturemangingo dukora dopamine kwangirika. Mu gihe wumva utishimye cyangwa se utamerewe neza, kurya pome imwe n'igishishwa cyayo bizagufasha kugira akanyamuneza. Pome izina ry'ubumenyi mu Gitaliyani ni Maris domestica, izina mu Gifaransa ni pome. Usanga ari zimwe mu mbuto zikunzwe na benshi cyane cyane ku isi, naho muri Afurika zigakundwa n'abifite. Ahanini usanga izi mbuto zikundirwa kuba zikungahaye kuri vitamine C. Aya makuru avuga ko muri garama 100 z'urubuto rwa pome habamo ubushobozi bwa antioxidant bungana n'ubwa garama 1500 za vitamine C iboneka mu zindi mbuto cyangwa ishobora gutangwa nk'umuti kwa muganga. Aya makuru avuga ko atari byiza guhata uru rubuto rwa pome mbere yo kururya kuko igishishwa cy'inyuma aricyo gikungahaye cyane kuri vitamine C kurusha uduce tw'imbere. Aya makuru akomeza avuga ko nibura byakabaye byiza umuntu ashoboye kurya urubuto rumwe rwa pome ku munsi. Ibi bishobora gutuma atagira ibibazo bikomoka ku kurya ibinyamavuta byinshi binakungahaye kuri cholesterol. Ukurikizeho ikindi kiribwa gikungahaye ku ntungamubiri nyinshi zikora umusemburo wa dopamine ari utera akanyamuneza. Icyo kiribwa ni shokora zirabura. Shokora zirabura, dark chocolate, benshi basanzwe bazi ko zigabanya stress, zikongera akanyamuneza. Niba wumva utishimye, guhekenya shokora zirabura bizagufasha kugira akanyamuneza. Ibi biterwa n'ibinyabutabire bya phenylalanine, nabyo ni acide amine zigira uruhare runini mu ikorwa ry'umusemburo wa dopamine. Ubutaha niwumva utishimye cyangwa se wigunze cyane, uzarya shokora yirabura izagufasha. Ugomba kureba shokora irimo kokowa nyinshi, byibuze hejuru ya 85% kuko niyo ibonekamo phenylalanine nyinshi. Shokora zirabura zizwiho kandi kongera ibyishimo muri rusange. Izi shokora zirimo ibisohora uburozi mu mubiri, zikaba ndetse zikungahaye kuri magnesium ifasha mu kuringaniza umusemburo wa serotonin wongera ibyishimo. Shokora yirabura yagufasha kongera akanyamuneza mu gihe uribwa mu mihango. Reka turebere hamwe ikiribwa cya nyuma twabateguriye muri iki kiganiro, aricyo imbuto zitwa inkeri. Inkeri zibonekamo vitamine C ihagije, ikaba ingenzi mu mikorere myiza y'ubwonko. Iyi vitamine ifasha mu gusohora no kugabanya uburozi bushobora kujya mu bwonko bukabuza dopamine gukora neza. Kuba inkeri zibonekamo kandi ibinyabutabire bya phenol bifasha mu kurinda imyakura n'uturemangingo dukora dopamine, ni byiza kuzirya kenshi kuko bizatuma urushaho kongera ibyiyumviro n'akanyamuneza mu mubiri. Izi mbuto zikungahaye kuri vitamine B6 ikoreshwa n'umubiri mu ikorwa rya dopamine. Inkeri abenshi bazikundira ko zoroha mu kanwa ndetse zikagira n'isukari iringaniye. Zigira ibyiza byinshi bamwe bashobora kuba batazi, bakaba bazirya kuko bazikunda gusa. Nagushishikariza nawe kuba wakunda kurya inkeri. Harimo kuba zigabanya ibyago byo kurwara indwara zitandukanye z'umutima. Ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Harvard bwagaragaje ko abagore barya inkeri nibura zuzuye ikiganza bakabikora inshuro 3 baba bafite ibyago bikeya cyane byo kurwara umutima, ngo bibe byatuma uhagarara mu buryo butunguranye, crise cardiaque. Impamvu ngo nuko inkeri zikungahaye cyane ku byitwa flavonoid bituma amaraso atambuka neza mu mitsi, bikabuza ko anyura mu mitsi asa n'ayihata mu mitsi kuko ngo aribyo byongera ikibazo cyo kugira umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikindi na fibre n'ubutabire bwa potassium bigira akamaro mu gufasha amaraso gutembera neza. Inkeri kandi
ngo zishobora gufasha mu gukumira kanseri zimwe na zimwe kubera ibyitwa flavonoide bigira uruhare mu gukumira ikura ry'utunyangingo twa kanseri selile cancereze bikatubuza kwiyongera. By'umwihariko ngo inkeri zigira uruhare mu gukumira kanseri y'ibere n'iy'inkondo y'umura ndetse n'iyo mu muhogo. Inkeri kandi zigiramo ibyitwa antioxida bifite ubushobozi bwo gukumira kanseri zimwe na zimwe. Izo antioxida kandi zigira uruhare mu gusohora ibinure bibi bya cholesterol mu mubiri, kuko ibyo binure biba nabyo bigira uruhare mu guteza zimwe mu ndwara z'umutima. Inkeri kandi zigira uruhare rukomeye mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri, kuko zikungahaye cyane kuri vitamine C kurusha amacunga n'izindi mbuto zitandukanye. Mu nkeri kandi habonekamo icyitwa acide folique igira akamaro cyane ku bagore batwite cyangwa bashaka gutwita. Zikigiramo ubutabire bwa cuivre, potassium, phosphore, magnesium, vitamine B6 ndetse na omega 3. Inkeri ni ingenzi no ku bantu bifuza kugabanya ibiro cyangwa se bifuza kugumana ibyo bafite, kuko ntizibyibushya kandi zikize mu ntungamubiri zitandukanye. Ikindi zigiramo ibyitwa antociane bifasha mu gutwika no gushongesha ibinure byagiye byitsindagira mu bice by'umubiri. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko inkeri zifasha ubwonko gukora neza kubera za antioxida zigiramo, kuko zinarinda kwangirika k'ubwonko bigendanye n'imyaka, kuko ngo uko umuntu agenda asaza ubwonko bugenda butakaza ubushobozi gahoro gahoro. Abandi bashakashatsi bavuga ko inkeri zigirira uruhu rw'umuntu akamaro, kuko zirurinda kwangizwa n'imirasire y'izuba mu gihe hari izuba rikambye cyane. Unyujije mu kurya bimwe muri ibi biryo bikaba byakongerera umunezero n'akanyamuneza, bikakurinda kwiheba, kwigunga no kumva ubabaye cyane. Uretse ibi bitandatu, hari n'ibindi byagufasha nk'amata, amafi ndetse n'amagi, nabyo tuzabikoraho ikiganiro cyihariye. Hari igitekerezo cyangwa inyunganizi, mwaduhamagara kuri telefone igendanwa 079 08 58 217. Niba mukunze iki kiganiro, mwabitwandikira muri comment, mukora like, share na subscribe. Ibyiza biri imbere.